Ntihazajye umuntu ukubeshya ko kwa kwisi ukize ari ugukora cyane cyangwa kubika cyane. Oya, kwa kwisi ukize cyane ntabwo ari ugukora cyangwa kubika, oya, ahubwo ni support ubona. Ba bantu bagenda gusunika gake gake nibo bashobora gutuma ugerayo vuba. Ari ibyo ngibyo, nta muntu waba urusha umuyede, umukarani kuba nyine akize, kubera yuko niho abantu bakora ku mafaranga kenshi kandi menshi pe. Ucunze abayede cyangwa se abakarani, amafaranga babona, bakwiye kuba bose barakize mwana, sibyo? Ariko kubera ko nta muntu ubasunika, ari ba nyamwigendaho, ari babaga nifashe, usanga gukira bigoranye. Kandi ntabwo ari uko bayoboye kubika, yewe na rimwe baba bafite amatsinda menshi, kandi ayo matsinda bagabanira cyane, gusa uko bayabonye niko bayasohora. Bivuze ngo ntabwo gukira cyane ari ukubika cyangwa se gukore cyane, ahubwo gukira cyane ni support. Abantu ugendana nabo, abantu bagusunika, bashobora gutuma ugerayo vuba mwana. Nawe ushobora no kwikeka ukavuga ati: "Mu rwego rwo kugira ngo nasebye abantu banjye, eka nikize."